Bene data, inshuti z'ikiganiro cyacu Imana iravuga, ndabaramukije mwese. Ubuntu n'amahoro y'Imana bibonerwa muri Yesu Kristo bikomeze kubana namwe. Tugeze muri wa mwanya mwiza aho uyu munsi nifuje ko twaganira kuri ijambo rivuga ngo inyenyeri yuzuye uburozi. Niyo magambo nshaka ko tuganira, ariko reka tubanze dusenga Imana. Urakoze data wa twese dukunda, kubw'ubuntu bwawe n'imbabazi uhora utugirira iteka. Umpaye kuboneka imbere y'amaso yawe kugira ngo mbashe kuvugishwa nawe, maze umutima wanjye ufashirizwe imbere yawe n'imitima ya bene data uyigaburire ibiyikwiriye. Nyamara twebwe ku bwacu ntacyo twakwishoboza kuko ntacyo tuzi, ariko wowe wabonye ko umwana w'umuntu waremewe kugira ngo ashyire izina ryawe hejuru, akaza kuzimizwa n'icyaha cyinjiriye mu mukurambere wacu Adamu. Wabonye yuko nta bundi buryo bwo gusabana nawe, umugenera uburyo bwiza bwo kugira ngo abashe kugaruka imbere y'amaso binyuze mu byanditswe byawe byera, tubiheshejwe no kwizera igitambo cy'Ikaruvari. Uyu mwanya tugizemo rero, amaraso ya Yesu aba ari agaragara gusa muri twebwe, kugira ngo ibitekerezo byacu bikurweho umwanda wo kwitekerezaho, umwanda wo kwihugiraho, umwanda w'ibibazo, umwanda Satani azana wo kutita ku magambo yawe, ahubwo umwete n'imbaraga ndetse n'inzara byo kumenya no gusobanukirwa n'ibyawe, abaryo bikomeza kuzura imitima yacu, kugira ngo ijuru ryatugeneye mu ijambo ryawe bigaragarire mu mitima yacu. Kandi nk'umwana w'umuntu ugiye kuvuga, ni ukuri mwambi umpe kugira ngo mvugishwe nawe, kandi amagambo yawe nyubake na bene data bidutere kuzakubona. Tubyambaje mu izina ryawe Yesu, amen. Bavandimwe, nshimishwe cyane n'uyu mwanya nongeye kugeramo, aho nifuje ko tuganira kw'iri jambo nahaye umutwe uvuga ngo inyenyeri yuzuye uburozi. Reka dutangire dusoma amagambo aboneka hariya mu Byahishuwe igice cya 8, ndasoma nk'umurongo wa 10. Niho nshaka ko tuganira kuri ayo magambo, umurongo wa 10 n'uwa 11. Hari amagambo avuga ngo, marayika wa gatatu avuza impanda, inyenyeri nini ivuye mu ijuru iragwa, yaka nk'urumuri, igwa kuri 1/3 cy'inzuzi n'imigezi no ku masoko. Iyo nyenyeri yitwa muravumba. 1/3 cy'amazi gihinduka apusinto. Abantu benshi bicwa n'ayo magambo n'ayo mazi kuko yasharirijwe. Nihutiye kuvuga amagambo kuko ni amarenga ya gihanuzi. Inyenyeri dusanzwe tuzi yuko ifite umucyo, igaragaza umucyo. Muri iyi si umuntu avuze ngo uri umutwaramucyo, bigaragara yuko ayerekana ko uri umuntu ufite umucyo umurikiye mu mwijima, kugira ngo abantu bose baje kubona umucyo. Hano iyi nyenyeri ngo yavuye mu ijuru, ihabwa n'izina ngo ni muravumba. Ariko noneho kugira ngo inyenyeri yitwe muravumba, urumva ko ari ikintu gitandukanye. Muravumba ntabwo ubasha kubona kereka iyo uriye. Iyo uriye nubwo umenya ko uri umuravumba. Iyi bibabi byose bimeze nk'ibindi, igira icyatsi kibisi nayo. Ariko noneho warya ukumva hari itandukaniro rya cya giti cyitwa umuravumba n'ibindi biti, kuko cyo kiraza gusharira. Hari rero niba ari inyenyeri kandi kaza gusharirirwa, birekana ko ari ibintu bijya mu kanwa. Uriya mugaragu w'Imana Ezekiyeli wabwiye ngo nagenda afate wa muzingo awurye. No mu Byahishuwe igice cya 10, aho Yohana yaboneka agatabo kabumbutse, yarabwiye ngo nagafagenda agafata karye. Ni ukuvuga ngo amagambo y'Imana rero, nizo mpamvu navuye ngo nirukiye kuvuga ayo amagambo y'Imana turayarya. Kandi Yesu nawe yaravuze ngo urya umubiri we, ngo ndetse ngo n'amaraso ye, ngo ni ufite ubugingo. Ni ukuvuga ngo umubiri wa Kristo ni ijambo rye. None ni ukuvuga ngo twebwe iyo twumva aya magambo, tukumva ngo ni inyenyeri muravumba yasharirije amazi, byerekana ko ari ibintu bijya muri twe. Ntabwo bikiri umucyo gusa, ahubwo ni umucyo ariko uzi kwinjiza ibintu muri twebwe. Iyi nyenyeri iragira ngo yerekane imihindukire y'umuntu utakekaga. Nk'uko ubona amanywa yaraje, kuko isaha igeze kugira ngo ihererekanywe nijoro, ukabona amanywa yigiyeyo, ukabona haza ijoro. Ari nk'umuntu utarigeze ayibona yagira ikibazo.
ni nko kubona inka yihinduye imbwa cyangwa se ukabona umuntu yihinduye imbwa. Ni ikintu gikomeye. Inyenyeri yaka umuriro iva mu ijuru, irangije iyo nyenyeri iragwa. Imaze kugwa igwira 1/3 cy'inzuzi ndetse n'imigezi n'amasoko. Ibyo bintu bihinduka amaraso. Ubundi ni ukuvuga ngo aya mazi asharirizwa ni amazi ubundi yarasanzwe anyobwa agirira akamaro abantu akabakiza. Ariko noneho ya nyenyeri ibonye ko amazi ari yahembura ubugingo, ari yabasha gufasha abantu. Inyenyeri irangije iraje yikubise muri yo amazi, irayasharirije, irayaroze. Hariya bavuze ngo yahawe iyo nyenyeri yaguye mu mazi. Noneho imaze kugwa muri iyo migezi, noneho ya migezi nguhiruka ngo na apusinto. Niko twayibonye muhari. Reka nongere masome. Iyo nyenyeri yitwa muravumba, kandi 1/3 gihinduka apusinto. Abantu benshi bicishwa nayo mazi kuko yasharirijwe. Ni ukuvuga ngo apusinto, mu bantu bakunze kwiga ibitabo bigenda bisobanura iki gitabo cy'ibyahishuwe, apusinto ngo ni uburozi butavurwa budakira, uburozi bukase. Nizo mpamvu navuze ngo ni inyenyeri yuzuye iki? Yuzuye uburozi. Apusinto mu migezi iya mazi iragendera yaruka, amasoko iragendera yaruka, inzuzi iragendera ziroka, inyanja iragendera ziroka. Ikintu cyose kibeshye kikagira inyota yo kunywa cyahise kigwa aho ngaho. Iyo dusoma amagambo aboneka mu gitabo mu rwandiko Paulo yandikiye Abatesalonike mu rwandiko rwa 2, muzasome nk'iki cya 2 cyose mu gisome burya n'ubuhanuzi bw'ibigiye kuba. Noneho hari amagambo avuga ngo amayoberane y'umugome ngo na n'uyu munsi ngo aracyakora, ngo ariko ngo ntabwo abasha kugaragara, ngo kereka uyabuzanya akuweho. Nuvuga ngo Imana ikingiriza imitima y'abantu, ikayigotesha imbabazi, ikayigotesha ubuntu, igakingira ibibazo kugira ngo abantu babashe kumva ijambo ry'Imana. Ariko ntabwo umwuka w'Imana azakomenya kuruhanya n'abantu. Mu gihe rero umwuka w'Imana azakomenya kuruhanya n'abantu, ni ukuvuga ngo Imana izasa nk'ireba hirya, isa nk'ititaye ku bikorwa by'abo bantu n'ibibazo byabasha kuba byabonekaho. Abumva ijambo ry'Imana bakarikerensa, n'abatumva ijambo ry'Imana ntibahe agaciro n'umunsi n'umwe. Imana bizasa nkaho yakinguriye inzira y'ubugome kwinjira kuri abo bantu kugira ngo barebe ibyo bizeraga ibyo ari byo. Ari nazo mpamvu yukomeje mu magambo aboneka mu rwandiko rw'Abatesalonike igice cya 2 urwa 2, hari ahantu havuga ngo kuza kuwo mugome kuri mu buryo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibitangaza by'ibinyoma ku bantu barimbuka, kuko batigeze bakunda ukuri ngo bakizwe. Ngo niyo kizatuma Imana ibohereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma, ngo ariko ngo batizeye iby'ukuri bakishimira gukiranirwa, abo bantu bazakirwaho iteka. Inyenyeri imaze kugwamo iragenda, amazi irayaroga. Imaze kuyaroga, nubwo yari umucyo umurikira abantu bayizeye, yari umutwaramucyo, ni ukuvuga ngo imaze kuyashaririza, unyweyeho wese arapfa, ngo 1/3 cy'ibyari mu cyose gikurwaho. Gupfa abarapfa. Amazi arasharirizwa, uwireshya bibindi akanywaho. Nuko ni ukuvuga ngo ubutumwa bwiza bwa Kristo buri kuvugwa mu gihe cya none, abantu bakabukerensa ntibabwumve, bamwe bakaburebera mu cyubahiro cy'abantu. Wavuga ngo nuko utize ntibabyumve, wavuga ngo nuko wowe utagaragara neza, udafite ubushobozi bwo kwambara karuvati ndetse rwose ngo ukubitemo utuntu twiza, ntibabyumve. Abo bantu bafite ingorane imbere, kuko amazi agiye kuzasharirizwa. Ubutumwa bwiza bwa Kristo bugiye kuzavangwa, abantu benshi bazabugenderamo tazi ibintu barimo. Kizaba ari ikigare kijyana abantu kurimbuka. Nyamara abana b'Imana bamaze kwakira ubuntu bw'Imana, Kristo umucunguzi wacu agashyira ikimenyetso cye mu ruhanga rwabo, iyi mico y'Imana ikabonekamo. Abo ngabo ntabwo bazabasha kurimburwa na biriya, kuko n'ubundi bari mu buntu bw'Imana, kuko bamaze kuzura ubuntu bw'Imana. Yesu Kristo yavuze ngo iki mu butumwa bwanditswe 24, mu butumwa bwiza bwa Matayo igice cya 24, yavuze ngo muramenye abantu bita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka, kandi bazayobya abantu benshi. Nimwumva ngo ari mu butayu ntimuzajyeyo. Ariko uyu munsi wa none hari abantu bamaze gusa nk'abijyanayo, batashaka kumva ijambo ry'Imana.
mujye impaka nabo. Abantu barebera ijambo ry'Imana mu cyubahiro, iriya nyenyeri igiye kugwa. Iriya nyenyeri igiye kugwa. Nimara kugwa izashaririza amazi. Ayo mazi ni ijambo ry'Imana mwajyaga mwumva muryita ko ari ubutumwa bwiza bubayobora. Bamwe bakirizwagamo n'ubwo babwirwa n'abanyabinyoma, ariko noneho bazajya hagaragara ko bakorera Satani ku mugaragaro. Ukwihisha kugiye kuva mu gifuniko kwa kwihishemo kujya hagaragara. Ab'Imana bajya ukwabo. Hari ijambo abantu benshi bakunda kuvuga bukarifata mu bundi buryo butumvikana kandi bugatuma batumva neza ibyo Imana ivuga. Biriya bintu byo kuvuga ngo ikimenyetso cy'inyamaswa ngo kizagaragara, noneho icy'Imana kigaragare, bisa nk'aho ibintu bihanganye bigaragara. Bireba gutyo. Ngo bavuga ngo ikimenyetso cy'Imana kizaba ari icyumweru, icy'Imana kizaba ari Sabato, ikindi cy'inyamaswa ngo kizaba ari icyumweru. Ibyo bintu tubimenye. Ubushobozi bw'Imana bwo kureba imitima mishya mu bantu bubonekera mu gutanga uburuhukiro aribwo bwiswe ngo ni Sabato. Umunsi wa karindwi uzaza ari nk'ikintu cyerekana abantu bamaze kukirwaho ikimenyetso cy'Imana. Ariko nuvuga ngo umunsi wa karindwi ugiye kugaragaza yuko ari wo ugaragaza wakira ikimenyetso cy'Imana, ni ukuvuga ngo nta muntu wese utabijyamo, n'upagani yabijyamo kugira ngo Imana imukize. Si ubwo buryo. Ikimenyetso cy'inyamaswa nuvuga ngo ntabwo kigaragarira muri ya munsi, ahubwo icyerekana bakiri ikimenyetso cy'inyamaswa kizagaragarira muri ya munsi bishyiriyeho wa mbere. Tujya tubiyumva neza, tubivuge neza uko biri. Bituma abantu benshi batabyumva. Umwuka w'Imana ni ukiri ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana. Noneho ikimenyetso cyo kugomera Imana Satani akiriza mu bantu buhoro buhoro, noneho kugira ngo bajye hagaragara bo bazemera kugira ngo bagishyirweho. Ikizerekana abo bantu rero nuko bazaba bateranye k'uwo munsi, kuko uw'Imana uzaba umaze gukurwaho. Bagaterana kuri uwo munsi, nicyo kimenyetso kizaba kibaranga. Abantu bari mu mashyaka mujya mubimenya, iyo mwambaye imyenda itandukanye n'indi, ni ukuvuga ngo iriya myenda uba wambaye berekana ishyaka urimo. Wagiyemo tutabizi, riri hirya mukaba mugifite ibyo muganiraho, wakwambara uwo mwenda ugahita muravuga ati uriya muntu no mu ishyaka ririya kuko yambaye iyo myenda. None ni ukuvuga ngo rero ikimenyetso cy'Imana umuntu atamenya ko yagishyizweho kimenywa na marayika w'Uwiteka ukimushyiraho, kikongera kumenywa na marayika urimbura kuko yakimukiraga hareba, kandi yamugiye akaba atabasha kumwegera kuko atafite ikimenyetso cye. Ni ukuvuga ngo icyo kimenyetso kizaranga bamaze kwicakira icy'Imana nuko azaruhuka uwo munsi wa karindwi. Noneho abakira ikimenyetso cya Satani kitagaragara, umwenda wabo nk'uko navuze iby'ishyaka uzagaragarira munsi wa mbere, ariwo bita icyumweru mu gihe cya none. Ariko noneho ikintu gitangaje, abatwaramucyo ni ukuvuga ngo bazagwa. Nasiyo amagambo aboneka mu gitabo cyitwa Abahanuzi n'Abami, Abakurambere n'Abahanuzi, Abahanuzi n'Abami. Hari amagambo avuga ngo icyo gihe ngo inyenyeri twishimiraga zizijimirira mu mwijima. Inyenyeri twishimiraga zizijimira mu mwijima. Babandi twahaga icyubahiro, babandi twahoraga ducira bugufiya, tukumva ko ibyaduhesha ubugingo bituruka kuri bo, ni ukuvuga ngo bazahita binjira mu mwijima, bazashaririza amazi. Kandi umwe kwayo mazi ni ukuvuga ngo kimwe cya gatatu n'ibijimbo ry'Imana tuvuga ngo kizarimbuka, bizarimbuka kuko amazi yamaze gusharirizwa. Ngo bateremo apusinto. Apusinto n'uburozi butarogorwa. Ni ukuvuga ngo umuntu w'Imana niba yavanze kuri n'ibinyoma yamaze kunywa pusinto. Niba yafashe kuri gushyira mu bitekerezo byawe wamaze kunywa pusinto. Icyo gihe no kuvuga ngo rero nta gusubira inyuma k'umwana w'Imana kuzabaho, kuko azaba yakira ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga. Imana izamukomereza mu ijambo ryayo, kandi ayo mazi ntabwo azayanywa kuko akingiwe n'umwuka w'Imana n'ijambo ry'Imana riri mu bugingo bwe. Abandi bo bazajarajara nk'igiti kitungwanywa n'umuyaga kuko batazi aho bava n'aho bajya. Nizo mpamvu tubabwira ngo bene data mu gihe cya none mube mu Mana, mushakashaka Uwiteka bigishoboka ko abasha kubona. Apusinto, inyenyeri izagwayo ihumanye amazi, izava mu kirere. Wavuga ati iriya nyenyeri ni iyihe? Uyu munsi nk'uko itorero rya Kristo uyu munsi yatoranije, ni itorero yahaye ukuri kw'ijambo ryayo ngo rimenyekanishe ukuri guhishwe. Abiyita ko muzi ukuri ntabwo muyizi. Pawulo niwe wavuze ngo rero ngo mu mategeko ngo mufite icyitegererezo cyiza,
cyo kurandata impumyi, kuko ngo mu mategeko y'Imana ngo bufite icyitegererezo cyiza, ariko ibyo ntacyo bimaze. Yongera aravuga kandi ngo uwita umuyuda ntabwo ari we muyuda, atikiye ku muyuda washyizwe mu mutima. Ni ukuvuga ngo kuba uvuga ngo wahawe uko kuri utakugenderamo, ejo bundi ugiye kunywa iyo pusinto. Bidatinze bizagutangaza ibyo wagira ngo byari ukuri bihindutse ibinyoma. Bizagutangaza wari utezeho umucyo azakumurikira umwijima, azaba umwijima, uzasanga ugoswe n'umwijima. Uyu munsi umucyo w'ijambo ry'Imana uragenda uvugwa, utangwa, kugira ngo abashaka umuburo w'ijambo ry'Imana bawakire, noneho bajye mu mucyo w'ubuntu bw'Imana uzabarinda ku kaga kari imbere. Ariko ikiya kimeze nk'umusozi kivugwa mu iyo mpanda ya kabiri, ni ubuyobozi buteye ubwoba buzamaze kuzura mu isi, bwo maze iminsi mbabwira. Ariwo mwami ugomba kuza mu gihe nk'icyo ngicyo, mu gihe abantu bamaze gukabya ibyaha, mu gihe abantu bamaze kuba babi cyane, mu gihe abantu batakibasha kugirwa inama. Uwo mwami namara kwimikwa, ba bandi bari bihishe bambaye amakaruvati, bitwaje amabiriya, baza ari abantu dupfukamira, baza ari abantu twubaha, batubwira ibyo batubwiye tugakoma amashyi, abo ngabo bazagaragara yuko n'ubundi batigeze barebana na Yesu urwo ari bavugaga. Ahabwo bigeze bagikirana imikirano na Kristo, ngo noneho abashyire ikimenyetso cye, bazagaragaza aho bakorera. Nta kwishanya kuzaba kuri icyo gihe. Abari mu ruhande rw'Imana bazajya mu rw'Imana, abari mu ruhande rwa Satani bajye mu ruhande rwa Satani. Iyo nyenyeri muravumba, ni ahantu mwari muzi yuko hari ukuri, kandi uko kuri kakaba ariho kwari kumurikiye isi. Ndetse bakaba bakwitwazaga bagira ngo baje kubona ukuntu bigaragaza ko ari abakiranutsi kuruta abandi. Abatarigeze barebana na Kristo ngo bagirane imikirano nawe, abo bagiye kugaragaza uwo bariho. Iyo nyenyeri zijima, imigezi, ayo masoko, izo nzuzi bizahinduka aposinto, hazajyamo uburozi. Ntibizabatangaze uwayobora agatangiye kubayobya, ntibizabatangaze ibyo mwabwira ko byari ukuri bihindutse ibinyoma imbere yabo, noneho ibinyoma byakwe byo bihagaragara. Bene data, tugomba kugira ubwenge nk'abana b'Imana. Amahoro y'Imana bane namwe. Urukundo rw'Imana rubonerwa muri Yesu Kristo ruduteye gushakashaka ngo tumenye kandi dusobanukirwe n'iby'Imana, kuko ibyo twita ukuri mu gihe cya none, abo bantu babigenderamo bagiye kubihakana ko byari ukuri, ahubwo ibinyoma biri mu bitekerezo byabo, mu bwenge bwabo bigaragare. Reka rero duhe umwanya Imana mu bitekerezo byacu, itubere umuyobozi. Reka nongere nsome amagambo aboneka mu gitabo cy'Ibyahishuwe, hariya mu gice cya 16, nsoma umurongo wa 15. Hari amagambo avuga ngo, dore nzaza nk'umujura, hahirwa amaso akarinda imyenda ye, kugira ngo atagenda isoni z'ubwambure bwe zigaragara. Ni ukuvuga ngo aya magambo aragira ngo yerekane imico y'abantu b'Ilawodikiya. Utagize kurinda, utagize kwegera Imana ngo imyambikire wa mwenda wo gukiranuka kwa Kristo, agatangira kwambara umwenda w'ubuyobozi, ngo nuko yabyize mu mashuri, agatangira kwambara umwenda ahabwa n'isi n'abisi, kuko ari umuntu w'icyubahiro muri iyi si yacu, uwo nguwo azagenda yambaye ubusa agira ngo arambaye. Ibyahishuwe igice cya 3 umurongo igice cya 3 nko ku murongo wa 17, hari amagambo avuga ngo, reka nyasome mwumve. Murongo wa 17 hari amagambo avuga ngo, kuko uvuga uti ndi umukire, ndatunze kandi ndatunganiwe, ntacyo nkeni, utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa, kandi uri umukene n'impumyi, ndetse wambaye ubusa. Akaba ari aho agira ngo ni umukire, ari umukene. Akaba ari aho agira ngo nta kintu na kimwe abuze, nta gahumye, kuko atireba agira ngo n'abandi bose niko bameze. Ni ukuvuga ngo Imana yagaragaje ko abantu bagomba kwambara umwenda wo gukiranuka kwa Kristo, nibyo bizatuma babasha byibuze kuzaboneka imbere y'Imana. Abantu benshi banje gucira bugufi ngo bigishwe n'Imana, bagendera mu bintu byo kuvuga ngo twebwe ngo tuzi ukuri, ariko ntibahirwe nako. Hariya iyo tubonye igitekerezo cyabaye ku Bayuda mu gihe cya Kristo,
byagombye kutubera icyitegererezo cyiza muri twebwe mu gihe cya none, kugira ngo dutere guca bugufi no gushaka ubwami bw'Imana nk'uko buri. Biyitaga abayuda, abiyitaga abayuda ntabwo bari bo bari abayuda, ahubwo abayuda bo mu mitima nibo bari abayuda. Abemera kugira ngo imitima yabo ikebwe atari ku mubiri, abo ngabo nibo bagaragara ko ari abayuda. No mu gihe cya none hari abantu bita ko ari abayuda ariko atari bo bayuda, ugasanga ahubwo abagombye kuba abayuda ntibanabigaragaza, kuko n'ubundi ubagira bo arabareba mu mitima yabo nta kinahishwa, ahubwo twe tukishyira mu mwanya w'ibitangaza. Icyo mbabwira ni iki ngiki: mwirinde abo bayobora bagiye kubayobya, aba bayobora bagiye kubayobya. Twiganaga amagambo avuga ngo inyenyeri yuzuye uburozi budakira. Inyenyeri yuzuye uburozi niyo magambo twiganaga. Aho mwari muzi ko mwakuraga umucyo, hagiye guhinduka umwijima. Amazi twavuga ko yaraye ubugingo mwahabwaga agiye kujyamo uburozi. Ubutumwa bwiza buhindanywe, buvangavangwe n'ibinyoma, kandi babahendahendesha uruhendo nk'urw'abana, bababwira yuko iterambere ry'isi ryo rifite akamaro kuruta uko mwebwe mwashaka iterambere ry'iby'umwuka. Reka ndangiriza aha ngaha, ariko mbasabe bene data, umuntu wese agira amakenga muri iki gihe, ye kumvira abantu kuruta uko babasha kumvira Imana. Imana ntabwo iri kure yawe, niba ubyemeye iri mu mutima wawe. Ntawe uzambuka umugezi ngo ajye kuyiguhamagarira, ntawe uzazamuka mu kirere ngo agende ajye kuyikuzana yizane hafi yawe. Umwami wacu Yesu Kristo wavuye mu ijuru niwe wamanutse aza muri iyi si, aradupfira, arongera azamuka ati ngiye kwa data kandi nzaza mbajyane. Ni ukuvuga ngo uwo nguwo niwe duhanzeho amaso, niwe mwarimu wacu, niwe mbaraga zacu, niwe gakiza kacu, niwe bugingo bwacu. Ubuntu bw'Imana bubane namwe, n'amahoro y'Imana iburiga muri Kristo bikomeze kuyoboraho muri hose, kandi murushaho gushishoza no kugira ubwitange mu gushakashaka iby'Imana bihishwe, kugira ngo mubashe kuhishurirwa, bidutere gukomera mu buntu bw'Imana ubwo Yesu Kristo azasange tumwiteguye, kugira ngo twe kuzaboneka imbere ye tubebera, ahubwo twishimire kumusanganira. Niko nisabira nawe mbasabira mu izina rya Yesu, amen.